Rayon Sport Issa Rodinanza Ndiji Benji Angirini na Wange Nugutinga Nizwa Jikundi wa Chandavere Umufati wa Rwanda Niwa Mijia Mwondawesha Mwondofa na Wange Nama Nama Kuruvani Hati Nyanzimena mu Rwanda na makuri ni kirezi Cha Kirisito mwami na Muhammedi Ngwino musoro tsinda gatsinda giri midari Umuriyo w'ikirenga mukurengereza mu Bareyo, mumenye kagaciro k'ikipe yanyu gaharanirwa kandi kakagira ikiguzi n'ibitambo. Ayo ni amagambo ya Munyakazadati nyuma yuko ikipe ya Rayon Sport imaze kuvugurura amasezerano n'uruganda rwa Skol. Uyu mugabo wahoze ari perezida wa Rayon Sport, Sadati Munyakazi, yagize byinshi yibutsa abakunzi ba Rayon Sport ndetse n'uruganda rwa Skol muri rusange. Iyi ni Rayon Yacu TV, tugiye kugaruka turebera hamwe ibirebana n'aya makuru aho Munyakazadati yagize byinshi yibutsa abakunzi ba Rayon Sport abari bamuri inyuma n'abamurwanyaga, ariko kandi yagize na byinshi yibutsa Deje wa Skol. Reka tugaruke mu kanya turambura amakuru. Gusa ushaka kubana natwe kuri groupe zacu za WhatsApp, watwandikira kuri 0788 4756 9091. Ushaka gutanga ibitekerezo cyangwa inyunganizi ushobora kutwandikira kuri iyo nimero. Ushaka kugira ibikorwa byawe wamamaza nk'umukunzi wa Rayon Sport uba muri Fan Club, tubigukorera ku buntu uciye kuri iyo nimero ya 0788 4756 9091. Aha kandi ushobora no gutanga ibitekerezo byawe unyuze muri comment tukiganirira. Iyi ni Rayon Yacu TV, nge ndi Musonera Modric. Reka tugaruke mu kanya turebera hamwe ayo makuru n'andi yose tutabwiye hano, n'amakuru ya matransfer avugwa mu ikipe ya Rayon Sport n'ahandi wayasanga atari kuri Rayon Yacu TV. Mani mani rakiza tuyishimire duhese umugana mfura. Abenshi barabyibuka yari intambara itoroshye, yari intambara ikomeye, ntabwo byari byoroshye. Umuryango mugari wa Rayon Sport byasabye ko perezida wa Repubulika agira icyo avuga kuri ikipe kugira ngo bibashe gufata umurongo cyangwa se yongere bifata irange. Ntabwo byari byoroshye ku bakunzi ba Rayon Sport, aho wacaga hirya no hino wasangaga buri umwe avuga ibye, wasangaga guhuza nk'abakunzi ba Rayon Sport ari ibintu bigoranye cyane. Abenshi bibazaga umuzimu wateye mu ikipe ya Rayon Sport bikabayobera. Bamwe bati mudusenye ikipe, abandi bati nimwe muyisenye. Ntabwo byari byoroshye. Hirya hino ku maradiyo bamwe mu bahoze bayobora ikipe ya Rayon Sport n'abayiyoboraga baratumirwaga, buri umwe akavuga ibye. Abakunzi ba Rayon Sport imitima igahera mu gihirahiro. Nyamara mbere yuko ibi byose biba, Rayon Sport mwaka 2019 yari yegukanye umwanya wa kabiri. Ntabwo byari byoroshye kubona umwanya wa kabiri nk'uko bisanzwe muri shampiyona mu Rwanda. Kubona umwanya wa kabiri bisaba kuba wakoze. N'ekipe ya Rayon Sport yabonye umwanya wa kabiri ariko gusohokera u Rwanda biza kwanga. Hasohoka ekipe AS Eto Kigali yaje guhabwa amahirwe yuko ariyo kipe igomba gusohokera u Rwanda mu mikino ya CAF Confederation Cup, bitewe n'uko ngo yari yatwaye igikombe cy'amahoro mu mwaka wari watambutse. Ntabwo byaje kuvugwaho rumwe n'abareyo, gusa ariko ibyo byarabaye. Abenshi barabirebera, abenshi bagira ibyo bavuga, ariko ngo burya nta cyabuze igihuru gushya ngayo nguko. Ngo bakina ubuhanga begukana ibikombe. Nyuma y'ibyo byose hakurikiyeho ibindi bigiye bitandukanye. Urugamba hagati ya Skol n'uwahoze ari umuyobozi wa Rayon Sport, Munyakazadati. Angaha Munyakazadati yakomeza kugenda avuga ko amafaranga uruganda rwa Skol ruha ikipe ya Rayon Sport ari make cyane. Yakomeza kugenda avuga ko atabyihanganira cyangwa se atakwemera kubona ikipe ya Rayon Sport ihabwa urusenda. Nyamara ahangaha abenshi bavugaga ko uyu Munyakazadati
ngo yaba afite abandi bafatanyabikorwa bashobora kuba bagiye kuzana akayabo mu ikipe ya Rayon Sports. Skol yarabimwangiye ndetse bakomeza kugenda bavuga ko nta biganiro bashobora kugirana n'uyu muyobozi wa Rayon Sports Munyakazi Sadati, ko bakongera kugirana nabo ibiganiro igihe uyu mugabo yaba atakiri ku buyobozi bwa Rayon Sports. Byarakomeje, benshi mu bakunzi ba Rayon Sports bakomeje kugenda batiza uyu mugabo murindi, ariko abandi bakomeza kugenda bamuva inyuma. Bijyanye n'abo yakomezaga kugenda ahangana nabo, byakomezaga kugenda bavuga ko bamwe muri bo bari mu ishyamba. Nurengi kabaru zuze bagore utisina na jojori n'aba polisi. Ntabwo byari byoroshye. Yari Rayon Sports yabayeho mu gihe cy'umwaka itaza amafaranga ya Skol kwasa. Ari Rayon Sports yirye kimara, yari intambara ikomeye hagati ya Rayon Sports n'uruganda rwa Skol. Gusa ariko nubwo byari bimeze gutyo, hari abakunzi benshi ba Rayon Sports bari bashyigikiye Munyakazi Sadati, ariko hakaba n'abandi batari bamuri inyuma. Kugeza ngo na n'ubu ngubu ntabwo barabasha kubyiyumvisha. Ntabwo byari ibintu byoroshye. Gusa ariko usubije amaso inyuma ukareba n'ibyo ubu ngubu bigezweho, ubona ko yari intambara yari ikenewe, nk'uko benshi bakomeza kugenda babivugaho. Nk'uko n'uyu mugabo Munyakazi Sadati wahoze ari perezida wa Rayon Sports nawe yakomeje kugenda abivuga. Yari intambara itoroshye. Bamwe mu bakunzi ba Rayon Sports aho babona Munyakazi Sadati nk'intwari, abandi nabo bakagira uko babibona. Gusa ariko abenshi mu bakunzi ba Rayon Sports bemeza ko iyo hataba Munyakazi Sadati, ibi ngibi byo kuvugura amasezerano hagati ya Rayon Sports na Skol byashoboraga kutabaho, kubera ko ngo nta wundi muntu wari warigeze agerageza kuzamura iki gitekerezo. Uwakizamuye nawe yasa aceceka. Ahangaha ni Paul Muvunyi ubwo yari akijya ku buyobozi bwa Rayon Sports asimbuye Gacinya Chance Denis, yavuze kuri Skol avuga ko bidahagije kuba uruganda rwa Skol rwaha Rayon Sports icyokezo ku bundi ngo rukomeze ruyihe inica n'ikize cyangwa se urusenda. Ati ibi ntabwo bihagije, ibi bigomba guhinduka, uruganda rwa Skol rugomba kongera amafaranga. Uyu mugabo ntabwo yigeze yihanganirwa na Skol, ndetse wajya kureba ugasa nkaho yemeye guca bugufi kugira ngo akomeze akorane n'uru ruganda rwa Skol. Amafaranga agumye atangwa atyo. Gusa ariko uwitwa Sadati Munyakazi we ntabwo yigeze abihanganira, nta nubwo yigeze ashaka kumvikana nabo ku birebana n'ayo mafaranga bakomezaga kugenda ba ekipe ya Rayon Sports. Aya yakomezaga kugenda avuga ko ibyo Rayon Sports iha Skol n'ibyo Skol iha Rayon Sports bihabanye cyane, ko agomba kugira igikorwa kugira ngo ekipe ya Rayon Sports byibuze yongere ihabwe agatubutse n'uru ruganda rwa Skol. Uyu Sadati yabonaga ko bahinica n'ikize k'amafaranga yahabwaga ntacyo ashobora gufasha ikipe ya Rayon Sports ko igikomeye bayifasha arahikorera imyitozo. Ahangaha Sadati yakomeze kugenda arwanywa n'abayobozi ba Skol ari nako mumufungira amayira. Byaje kugera mu gihe cya COVID-19, uyu mugabo bisa nkaho noneho ibyo bisa nkaho bikomeje kugenda bikomera nyuma yo kubona yuko amafaranga akenewe yo kugura abakinnyi, dore ko benshi muri bo bari bari gusoza amasezerano. Abenshi bari barasinyishijwe ku gihe cya Paul Muvunyi amasezerano yari ari kugenda arangira, ndetse abenshi bemeza ko bamwe muri bo basanze Paul Muvunyi cyangwa se Paul Muvunyi yasanze bafite kontra mu ikipe ya Rayon Sports. Dore ko ku gihe cya Paul Muvunyi abakinnyi yaguze bari mbarwa Jules Ulimwengo n'abandi bakeya, gusa ku gihe cya Sadati bose bari bari gusoza amasezerano. Bisa nkaho bikomere ekipe ya Rayon Sports idafite uruganda rwa Skol, idafite abakunzi ba Rayon Sports, dore ko twari turi mu bya COVID-19. Maze Sadati birushaho kumukomerana, abamurwanya bababonye icyuho. Ari nawe ndasigara uzimenyera kawunga byaje kugenda bikurushaho gufata indi ntera, biza aho kugera aho hiyambazwa perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ahangaha abakunzi ba Rayon Sports ngo nibwo baje kubona igisubizo nyuma y'inkundura itoroshye, nyuma y'abakunzi ba Rayon Sports, nyuma y'abahoze bayobora Rayon Sports abari bashyigikiye Sadati, ngo baje kugira gutya noneho baca bugufi nyuma yaho uwahoze ari minisitiri cyangwa se minisitiri wa Sports mu Rwanda afashe icyemezo cy'uko abayagiyeho ubuyobozi bw'inzibacyuho ekipe ya Rayon Sports, maze Murenzi Abdallah
Tade n'abandi bafatiye ikipe ya Rayon Sport bategura amatora nibwo haje gutorwa Jean Fidèle Uwayezu ariko kuri uyu munsi reka tugaruke ku magambo Munyakaza Dat yatangaje nyuma yuko uruganda rwa Skol na Rayon Sport bavugururiye amasezerano ahangaha abinyujije ku rubuga rwe rwa Twitter Munyakaza Sadat yagize ati byasabye intambara nyinshi n'amabaro uruhuri 16 Godeje Ivan wumva agaciro ka Rayon Sport warabinyagiye cyane uca hirya no hino abareyo Ferwafa Mini Sports na RGB gusa icyiza ni uko rezilita finale ibaye icyo naharaniraga nashakaga inyungu za Rayon Sport ntago zari izanje uwo ni Munyakaza Dat munsi yakomeje agira ati ibaruwa ya nyuma nakwandikiye nakubwiye ko sponsored shobora kwemera itajya munsi y'amafaranga 350,000 uno munsi iyo baruwa ibonye agaciro uno munsi iyo baruwa ibonye agaciro kayo ndagushimiye cyane abareyo mumenye ko agaciro gaharanirwa kandi kakagira ikiguzi n'ibitambo ngaya magambo ya Munyakaza Dat nyuma yuko uruganda rwa Skol ndetse na Rayon Sport bivugururiye amasezerano umuko ari igise dogora begamitara bayobora amajepfo benshi makonzi ba Rayon Sport bakomeje kugenda bagira ibyo babivugaho bamwe bati Sadat Munyakazi uri intwari ya Rayon Sport ibyo waharaniye dore dutangiye kugenda tubigeraho ekipe ya Rayon Sport nago yari ifite ahiba n'ibindi byose gusa ariko ibi byose byasaga nkaho biri mu nzozi zawe guha ikipe ya Rayon Sport icyerekezo bisa nkaho wabigezeho nubwo utigeze bishimirwa na bamwe nubwo kugezana n'ubu ngubu bamwe bakigufata nk'ikigwari ariko abandi muri twe abenshi tugufata nk'intwari n'ibyakomeza kugenda bicicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bamwe basubiza umugabo Munyakaza Dat ngabenshi bafata nk'intwari nk'ikipe ya Rayon Sport yaharaniye impinduramatwara muri ikipe yambara ubururu n'umweru ahangaha kandi hari n'abatabibona kimwe nk'aba ngaba bakomeza kugenda bavuga ko Munyakaza Dat ngo byari byo koko yaharaniraga kuri ariko mu nzira yabinyushijemo ko ntago yari ikwiye nk'uko bakomeza kugenda babitangaza gusa ariko icy'ingenzi nuko ikipe ya Rayon Sport kugeza ubu ngubu imeze neza kandi iri mu murongo mwiza bigenda bigaragarira buri wese n'ikipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu yihagije ku gafaranga nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho ndetse abakunzi ba Rayon Sport bafite icyizere ko kubera ukuntu ikipe yabihagaze muri iyi minsi ngo guhatanira igikombe cya shampiyona bizaba ari ibintu byoroshye cyangwa se bizaba ari ibintu bidakomeye cyane icyo basaba ikipe ya Rayon Sport cyangwa se ubuyobozi bwa Rayon Sport nuko bagira icyo bakora kubirebana no kugura abakinnyi beza bati nibyo koko dufite amafaranga ariko kugira amafaranga ntago bihagije twagiye tubona amakipe afite amafaranga ariko kugira abakinnyi beza bikaba ibindi ahanga abakunzi ba Rayon Sport ari bakomeza kugenda basaba ubuyobozi bwa Rayon Sport ko bwakora ibishoboka byose kugira ngo ayo mafaranga ntazapfa ubusa cyangwa se ayo mafaranga ikipe ya Rayon Sport ifite ntazaba ayikitiriro gusa ahubwo azakora ibikorwa agarura ishema abakunzi ba Rayon Sport yo gutwara ibikombe dore ko ikipe ya Rayon Sport igihe yabimeze neza cyangwa se ifite abakinnyi beza stade igomba kuzura ikipe ya Rayon Sport ikarushaho kugenda yigwizaho amafaranga nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho na bamwe kuri ubu ngubu n'ekipe ya Rayon Sport imaze kugura abakinnyi 9 imaze kugura abanyamahanga 3 anga ekipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu ifite abanyamahanga bagera kuri 4 muri ekipe ya Rayon Sport ariko kandi wajya kureba abazabanza mu kibuga siko bose ngo bafite ubushobozi bwo kuba bazabanzamo anga twavuga nk'uwitwa Mbirisi Eric ekipe ya Rayon Sport yamaze kugura anga kandi ifite Osalue ifite Musa Esenu ikajya na Wide Esombe Onana aho uyu nguyu Osalue ndetse na Musa Esenu abangaba ari bakomeza kugenda bavuga ko bafite amahirwe menshi yo kugenda babanza mu kibuga nubwo kandi abandi bakomeza kugenda bemeza ko Wide Esombe Onana agifite umwanya ubanzamo mu ekipe ya Rayon Sport gayo nguko andi makuru ya Rayon Sport kuri Rayon Yacu TV nakagaruka ciao ciao nge nari Musonera Modric iyi Rayon Yacu TV cyo abawe bakame nzakujyana ikanombe twibire mu birere.